Icyayi kitagira n'umugati cyangwa ni sakavuga kukinywa. Ntarenganya umugore, ibiceri 300 byavamo n'umugati. Madamu, ngwino, ngwino mukobwa wa mabukwe, ngwino rwose, ngwino gira ibyo nkubwira mbere yuko ngenda. Icara, icara hano. Nawe wampaye icyayi kitagira nta karindazi. Oya, ihangane ukanywera aho, nta kibazo. Ndakurenganya ko mba nagusigiye 300, ubundi nanjye naje kumenya ko ari make. Ariko rero reka nkubwire noneho, ikibazo cyo kurya kwa Gasake cyakemutse pe. Gute se? Ngo gute? Ahubwo mbaze uti cyakemutse rya? Ugiye kujya ugurira 25 by'umuceri? Umva kandi icyo mpfa n'abagore, umuceri si inkoko. Noneho rero reka njye ku kazi, njye kureba ko nabonayo uduceri two kugura imboga, kuko ibindi byo byakemutse. Ntiwumva se? Ubwo ndaza kuguhamagara tugire aho duhurira. Ugire vuba ariko aho utarajya. muri saa sita urarya uhage, kuko numva ufite saa sita umweko urawukenyurura, ndakurahiye. Yego pe, ngagenda ujye ku Reka kazi. ngende rero, aka gacyayi nawe urebe uko wigenza. Ndasigara nkawe n'ubundi Kanambara agasukari kari agapfukamunwa, gake. kanambara agapfukamunwa batamfatira ku Ngaho muhanda. ugire akazi keza. Sawa sawa. Yego. Amakuru iminsi myinshi. Nsigaye mugaburira n'ibiryo rwose. Iminsi myinshi. None se ko uhuye ugiye he? Ndakubaza ngo uri kujyaho inzira iri kukiganza? Njyewe rero ngiye gushaka bose, arampamagaye arambwira ati banguka wihuta cyane uze nkwereke ikiraka vuba vuba, kuko buriya tuba dufite abakire batwemera reka. Noneho aba abagore banjye tuzabona ikibatunga niba ubonye akandi kazi. Mbonye akazi. Ni imbere hano gatoya, ariko ntabwo ari gato cyane. N'uno mugabo arakazi. Noneho ngewe reka njye kuri kariya ngende mbifanye vuba vuba birangize, kuko tuzajya no kwa muganga. Wowe genda kuri kariya, ubwo nanjye ndaza kukubwira ukuntu mapu y'akazi yaje kugenda. Ok, ubwo naje urampamagara. Ndakubwira kabisa. Sawa, reka nkomeze nerekeze aho mwana. Komeza Gasake we. Yewe, urabizi twari dukomeje guca, ariko ya nsanze dukomeje guca bitarimo. Ntabwo bihindutse, ndajya kureba ako kazi. Ahubwo wowe urumva, reka aho wari ugiye ndaza kuguhamagara. Nta kibazo, ariko nta kibazo. Bimeze bite? Muraho? Ibibazo biri aha. Murazo kwa Gasakira kwa Gasore, kumbe arambwira arakatiye, kumbe agiye kureba kwa Gasake ko biriya nabyo mbibonye. Ha, nzabibwira Gasake. Ninde kwa Mayanga? Ni rwa Gasore shushube wawe. Uraho? Mobera. Nsuhuza neza nyine, ntabwo ari ibyo kwinjira hano. None se amakuru y'iminsi se? Ni meza. Kuri nari ngukumbuye, ahubwo tujye mu nzu tuganire. Oya, nta mugabo ujya winjira mu nzu umugabo wanjye adahari. Numvaga rero ndashaka ko tuganira. Rero turaganirira hano, umuntu w'umugabo yicara aha ngaha mu rugo rw'abagabo iyo badahari. Nta n'agatebe se wazana ngo wicareho basi? Nta cyicara aha ngaha. Njyewe rero reka nkubwire, ufite surprise. Imeze ute? Reba hano, ibi byose ni ibyawe, ahubwo wowe nyemerera. Ni ibyanjye se gute? Nibyo nkuzaniye nyine kugira ngo mbiguhemo nk'impano. Mama Teta. Ndakumva. Bya bindi nakubwiye duhuye, ntabwo wigeze ubitekerezaho byibuze ngo numve ko wanampa igisubizo. Ni harya wambwira. Nakubwiye yuko ngewe nzagukiza. Iyi kofi nakoze hano ni iyawe. Oya. Oya, Baze buretse. nkwerekemo imbere se. Ntabwo ibyo bintu byaba ari byo. Ubwo urabyanze se? Nzabitekerezaho, nzaguha igisubizo. Ni ukuri igisubizo gipange vuba vuba, cyihute, kuko nanjye ndi kwihuta. Sawa. Kandi Oya, nakuziye. reka akavuyo, ariko mu rugo rwanjye tugende. Nakuziye. Oya, tugende. Urabyanze se? Oya, nta mugabo ugize umugabo Nkeneye wanjye. igisubizo vuba, ni ukuri. Genda, nzakigwa rwose agusanze aha ngaha kandi mwabipfa. Ntabwo uzi amahane, genda. Iyi myumbati ndayibagabanya hagase ko mbona harimo n'ututarakura, natwo bazadukurara tukaguha iki kireze. Reka mpamagare mama Teta, niwe mukuru, niwe urabyihanganira byose. N'uyu nawe arabagira ati kubagira uwo mwana ufite uwanjye mfite ni mukuru di sinaze kumukurikiza se uri kumubwira. Mama Teta. Amagambo ajyanye neza. Ntabwo nakubwiye aho duhurira kuko utaza uri kunyerereza wowe. Banguka, banguka rwose, banguka. Imyumbati bazayirya umwaka se? Ndakora he ngo ni benshi bazayirya? Naho uri? Ni ahangaha mata, ni ahangaha. Wiriwe ute se, mugore mwiza? Niriwe neza. Komera, komera rwose. Aha hantu se ko ari ubwa mbere mpageze? Iki mu gitondo ntabwo wibuka ibintu nakubwiye njya kujya ku kazi? Ni ahantu uzanye. Aha, sha narakubwiye wowe, oh, washatse umugabo wo mu kirere uzi n'ubwenge. Mbese uyu murima wawukuye? Uyu murima urabona iyi myumbati yose yose kugera kugera iriya hirya. Hose se? None se kugira ngo ni iki giti se n'aya mateke? Mwana yanjye, usura ndagukorera ikira. Ariko se, uzi ikindi kintu mutabonye? N'ibijumba. Ahubwo se simbona bineza? Ya mwana, ngwino, ngwino nkore, ngwino ngwino. Ariko wowe uze ntabwo nakorera icyo guhekenya. Urantunguye, wabimbwiye rwose ndabisuzugura. Njyewe rero nakubwiye ngo Numvaga yuko ushatse umugabo ntawe waguze. Ushatse umugabo wo mu kire. Ubu rero uyu murima wose w'imyumbati n'aya mateke n'ibi bijumba ko wibagiwe? Urakoze. Do, reba hari Urakoze. Surprise, do. Yes! Habonye n'avoka. Ni ukujya turya ibijumba na voka. N'imyumbati. Ariko rero Urakoze rwose. Wibuke ko nkunda ikijumba cyokeje. Nzajya nyotsa neza, ntugire ikibazo. Reka nkubwire, mugore mwiza Imana yanyihereye, iyi myumbati urabizi ko mfite abandi bagore, ntabwo wayikura wenyine. Aho kugira ngo bazaze kuntera hejuru nibereye mu kazi, cyangwa bazansange mu kabari bameneho agacupa. Ariko nawe uzajya ushakayo imboga. Imboga cyane aho nushaka. Kuko ibi ntabwo twajya tubirira. Ijana naribura ry'imboga si dodo zo kujya hariya hepfo cyangwa uzajya gusoroma ahandi ku karima k'igikoni. Ariko harimo n'agasombe da. Cyangwa ubundi madamu mubaze, igihe leta yatubwiriye ngo tugire uturima tw'igikoni mu rugo, ubu None ntabwo sinari kugashyirayo? Wari kugashyira. Hari umurima wagiraga. Tuzashaka imifuka turundamo itaka, tujye duteramo imboga. Yewe, nabyo None nta reka kibazo. twe Urakoze. gutinda rero, reka mpamagare wa mugore wundi. Yewe, Nawe se- uhamagare ntacyo. Umuhe Nawe se w'umukire. yirireho, none se ko atari we wabizanye? Wayimara urumwe? Sha, ntabwo nayimara pe, uyu murima ni munini Ni cyane. munini. None reka mpamagare rero, reka mpamagare mama Kibweceri nawe aze aryeho. Muhamagare, ahubwo ni uguta umuntu anakura. Yewe mama Kibweceri, wa mugore, ariko harya ngo ni njye waguteye inda? Ntacyo. Yakubyariye umwana mwiza, ntugire ikibazo. Ntacyo, nzemera murere nyine, nta no kunsuhuza se. Bazi niba utansuzamo umwana wanjye anyisa, ariko nabyaye umwana siko dusa we. Yego bana, murasa cyane hose. Dore rero wa mugore we, induru yawe ya buri munsi ngo sinaguhahiye, ngo amaposho, ngo umwana araburaye, dore uyu murima n'uwo nabaguye. Nta nubwo uzi n'amazina ye. Mba mfite benshi kandi namubonye nimugoroba twavuga. Yego nyiraburyo, mbaguriye imyumbati. Se kuki wari ni ibi ngibi wari umpamagaye? Ni ibintu nari nguhamagariye. Ariko rero nicyo gituma nzakwirukana gusa, bakeba bawe baraha, nta no kubasuhuza nta n'iki. Nakubwiye ko atari we mugore ngira wenyine. Itonde rero wumve icyo nguhamagariye. Nawe ntabwo ari we mugabo kuri iyi si wenyine. Urumva? Ahubwo mbwira ikintu umpamagariye. Dore ikintu nguhamagariye rero wa mugore we. Byumva ubyiteho. Nta kongera kumbwira ngo nguhahire, nta kongera kumbwira ngo ibiki ngo ibiki. Ngiye kubagabanya iyi myumbati uko muri abo batatu. Njyewe ndya imyumbati. Zanayirya. N'iwacu nahavuye mu myunga. Nginanga bariho ndya imyumbati. Imyumbati nayo naharya reka reka. Imyumbati nayo naharya reka reka. Umva rero mwa bagore mwe. Sindi umugabo wanyu mwese. Uri umugabo turabizi rwose. Mwongereho mwiza kuko nanabahaye. Ntabwo nabahaye, hari ikindi kibazo mufite. Umugabo uduhahira imyumbati. Nayo nuko uyibonye, wajya kuyibona. Noneho nawe ushaka kubiha inyuma. Nibwo najyaga mubibona wenda. Imyumbati ni iyi ngiyi ibijumba ndi kubona. Dore nkubwire wowe uracyafite n'akana gatoya, sibyo? Wowe ntabwo uzarya kuri ziriya avoka. Kubera iki kandi ari njyewe ufite umwana? Oya, wowe avoka na amateke, imyumbati. Oya, ibijumba nabyo ni ibyawe gusa. Ibyo ntabwo azarya. Noneho dore rero ukuntu bimeze. Guhera hano duhagaze, turi kuhabona, ukagenda ukagera hariya. Uri kuhabona? Ntabwo kubwira. Sinabyemera umuhinzi nkanjye. Umuhinzi nkanjye jyewe. Use uyu muntu waba ukuroro n'inkweto wazitaye. Hajya ugende wowe. Ubu ntabwo ugiruka rwabugugu. Wowe. Rwabugugu. Kuba nabasinze byagenze bute n'inkweto ko wazitaye? Ntago nasinze. Urumva? Kandi mbona uri kugenda unanahirima. Njyewe cyasina njyewe Rwabuguri aka AV. Nyamara ndi kubona. Sinuko njye sinda. Njyewe sheri hawe. Njyewe sinagukundira. Ntabwo wankunda. Mfite umugore mwiza. Toka we. Jyanda wewe. Wowe unzi hehe? Toka jyanda. Toka jyanda jye ntago. Jye ntago jye mu bagore uzanabaza. Wavumbuye ko nagoresheje umurima wanjye w'imyumbati mfite amafaranga none mwese muntereta batinda yose muntereta. Oya sego shaka wowe jyanda jyanda baragoshotse sha we nagorotse umugore wanjye wowe nakwanze se wenda wowe ndakuzi wowe ndakuzi wowe ntago nkuzi. Ntago nkuzi wowe basanze wowe ntago nkuzi wowe nkuzi hehe wowe mbwira ibintu nk'ibyo ngibyo urambwira ibintu nk'ibyo ngibyo wowe ku icupa ryanjye uranze ariko byamenya nase ngaho noneho rwawe none wanze ko dutaha none ugiye kurara amahanga menya by'abana nasenze cya menya narunyweye cya ngoro ngukuramo rwawe menya ndabona uri no cya bakoze. We ntago ndayabona amafaranga naguhaye cya gihe uyanyatse kuki utayanyishyura ariko ndayabona ariko kandi muri abambuzi ntago ndi umwambuzi reka nze nkwereke. Isi imaze kukurambirwa kuko nacyo ukimariye imikaka y'iminsi irarindwa mbese wakwizera utuzima bw'ejo udakoze ngo wiyuhakuya uri ishati witege iminsi.